Turabasuhuje mwese abateze amatwi ikiganiro nirengera ubuzima wivurisha ibimera mugezwaho nanjye Rugamba Jama David ku bufatanye n'ivuriro rengera ubuzima wivurisha ibimera rikorera ku Kinamba mu nyubako ya Gandarare, inyubako ifatanye na station Kobili. Tumaze iminsi tuganira ku rwungano ngogozi nkuko twabiganiriyeho. Twabonye urwungano ngogozi ni urwunge rw'ingingo zimwe na zimwe zo mu mubiri zishobora gufasha kugogora ibyo kurya tuba twariye. Twabonye ko urwungano ngogozi rufite ibice bitandatu ari byo mu kanwa, umuhogo, igifu, amara, umwijima ndetse n'urwagashya. Twabonye ko igifu nicyo twatinzeho cyane, ni nacyo tukiga kugeza uyu munsi. Twabonye ibintu byinshi bishobora gutuma igifu cyacu kimera nabi. Twabonye ko igifu mu bice bigize igifu harimo n'icyo bita imyakura cyangwa se amanere. Ntabwo ari amanere natuma gikorana n'ubwonko. Twabonye ko nanone igifu gikoreshwa n'igice cya kabiri kigize ubwonko. Icyo gice cya kabiri cy'ubwonko aricyo bita cervelle cyangwa se buno ubwonko bw'inyuma bene aha. Buriya bwonko ni bwiza cyane kuko ubundi bushinzwe gukoresha inzungano zikoresha, urugero nko gutera k'umutima, guhumeka kw'ibihaha, gukora kw'igifu. Ntabwo ibice bibasha gukora tutabigizemo uruhare ubwabyo tugasanga byikoresheje, bikoreshwa na buriya bwonko bw'inyuma. Aho twabonye ko hari n'ikindi gice cy'ubwonko kibasha kuyobora ingingo dukoresha ubwacu turamutse tubishatse. Nk'igihe ndambura aka kaboko nkakagenza uko nshaka, nashaka se nkaba nashinga akaguru bigakunda. Udafite buriya bwonko bwo hasi buri hagati y'urugu, buri hagati y'utirigongo n'umutwe, buriya bwonko uramutse utabufite mu by'ukuri ntabwo biriya bice by'umubiri byabasha gukora. Uko twabibonye rero, twabonye ko igifu nacyo ni kimwe mu ngingo zibasha gukoreshwa n'ubwonko. Uko twatwaye ubwonko bwacu, uko twifashe, nibyo bituma ubwonko igifu cyacu kibasha kugira uko kiba. Ikindi, uko twariye cyangwa se uko twanyoye cyangwa se uko twananiwe, uko twitwaye, bibasha gutuma urwungano ngogozi rwacu rugira uko rwitwara. Igifu cyacu rero twabonye ko mu byacyangiza harimo kurya nabi, kunywa nabi, kudakora siporo, ibintu byinshi twabonye tutabasha gusubiramo nonaha kuko buriya tugenda tugira akaganiro kagufi kugira ngo byibuze katabasha kubarambira. Mugakurikirane ariko mubasha kugira icyo mukuramo kizima kugira ngo mwitungire amagara mazima. Ushize twaganiriye ku byakwangiza igifu. Rero uyu munsi tugiye kuganira ku bintu bishobora gutuma igifu cyacu kiba cyiza. Ikintu cya mbere gishobora gutuma igifu cyacu kiba cyiza ni ukurya mu gitondo. Buriya kurya ibyo kurya bya mu gitondo ni ibyo kurya byiza cyane, ni ingirakamaro ku gifu kuko akenshi ubushakashatsi bwagaragaje yuko iyo uriye mu gitondo, igifu cyifashisha igaburo rya mu gitondo kugira ngo kibashe kuvugurura iriya aside iba iri mu gifu. Kuko buriya mu mategeko iyo umuntu amaze kurya nk'uko twabibonye, igifu cyifashisha aside kugira ngo kibashe gukamura biriya byo kurya tuba twariye. Iriya aside rero ntabwo isabwa kurenza iminsi 3. Iyo turya igaburo rya mu gitondo rero, igifu cyifashisha ririya gaburo kugira ngo kibashe gukamuramo iriya aside no kuvugura kugira ngo kizane mwini nziza nshyashya. Bivuze ngo kutabona igaburo rya mu gitondo ni ikintu gikomeye cyane, bishobora gutuma iriya aside ibasha gutinda mu gifu ikaba yakwangiza, kuko twabonye ko ni kimwe mu bibasha gupfura ibice byo mu muhogo n'ibice bimwe byo mu mubiri, igatwika za mikezi cyangwa se ruya rurenda ruba ruri mu gifu, rubasha gutuma igifu kikamura neza biba byakigiyemo. Ikindi kintu cya kabiri, kumenya ibyo dukwiriye kurya ni bwoko ki, ni ibiryo bimeze bite. Ngo ubundi dukwiriye kurya mu gitondo, igaburo dukwiriye kurya rigomba kuba ari mu bwoko bw'ibyo bita tizane. Tizane ni urukomatanye rw'ibyo kurya, ariko cyane cyane imboga cyangwa se indabyo. Cyane cyane ziriya ndabyo zigomba kuba zifite cyangwa se ziriya mboga ari ibintu bibasha kubungabunga igifu, cyane cyane ibirimo nka vitamine U. Urugero nk'amashu, karoti, cyane cyane ibintu birimo vitamine U ni byiza cyane kuko bibasha gutuma igifu cyacu tukibungabunga
kandi kikaba cyiza. Urashaka kugabanya ubunini ukoresheje uburyo bwiza butagira ingaruka? Urashaka se kubaho utagira indwara zikwataka iteka ugahorana ubuzima buzira umuze? Wari uzi se ko hari ibimera Imana yashyize ku isi ngo byunganire mu kukuvura indwara waba ufite? Sobanukirwa ibijyanye n'imirire myiza, massage na reflexology, maze nizo waba urwaye urebe ngo zirahunga ziruka. Gana ikigo Rengera Ubuzima wivurisha ibimera, ni ku Kinamba cya mbere uturutse Nyabugogo mu nyubako yo kwa Ganderari iruhande rwa station Kobile. Ku bindi bisobanuro waduhamagara kuri 0783 15 32 58 cyangwa se 0788 39 08 Amagara araseseka ntayorwa, kandi kwirinda biruta kwivuza. Ngo kumenya igaburo tukwiriye gukoresha mu gitondo ni bimwe mu bizatuma igifu cyacu kimera neza. Bivuze ngo kurya mu gitondo no kumenya igaburo dukwiriye gukoresha iryo ari ryo. Ikindi, igihe wahaze, wumva wahaze cyane, uretse ko guhaga cyane twabonye ko atari byiza, kurya ukarenza mbiga ntabwo ari byiza, ariko igihe biramutse bibaye ukwiye gufata kwifashisha ugashyira mu mazi, wageraho ugakuba kuri yanda, kuko byorohereza imitsi y'igifu kubasha kwikanda, kwiyenga, kugira ngo igifu noneho kibashe kubona uko cyenga bya byo kurya tuba twariye, kandi amaraso yo muri mitsi y'igifu abashe kugira gutembera, noneho kibone uko nacyo cyaruhuka cyangwa se gikore akazi kacyo kisanzuye neza. Bivuze ngo kurya ugahaga ni byiza, ariko nanone kurya ugahaga ukarenza si byiza. Twabonye ko ibyiza ari uko warya ukagira aho ugarukiriza, aho kugira ngo uhage cyane, ahubwo wajya bugufi bwo guhaga cyane. Icyo ni ikintu cyiza cyane twabonye. Ikindi kintu gishobora gutuma tugira igifu cyiza, buriya ku meza yacu hakwiriye kubaho imbuto. Imbuto ni ikintu cyiza cyane. Imbuto ni ibintu Imana yateguriye ubuzima bw'umuntu kugira ngo abeho kuri iyi si afite ubuzima bwiza. Imbuto zirimo intungamubiri zibasha kudutunga, tukitungira amagara mazima. Bivuze ngo ku meza yacu hakwiriye kubaho imbuto. Ubushakashatsi rero bwagaragaje ko byibuze ku meza yacu hakwiriye kubaho amoko 2 y'imbuto. Ikindi, byibuze mu cyumweru dukwiriye kurya imbuto 3 mu cyumweru. Bitavuze ngo uramutse uzifite utazirya buri munsi, ariko byibuze 3 mu cyumweru ku meza yacu hakwiriye kuba habonekaho imbuto. Nkuko tubibonye, amoko 2, ntabwo dukwiriye kurenza amoko 2, dukwiriye kujya tugerageza tugafata byibuze amoko 2. Ikindi, urugero rw'imbuto rwatanzwe ni ukuva ku kiro kugeza ku biro 3, kandi biriya biro 3 cyangwa se kiriya kiro kugeza ku biro 3 bikwiriye gukoreshwa inshuro 5 ku munsi. Bivuze ngo ni ukugaba 5, biriya biro 3 umuntu akoresha akwiriye kubigaba 5, ukazikoresha 5 ku munsi bukira uzimaze. Sinzi rero tubikumvika, sinzi niba muri kubyumva neza. Gufata ikiro, kuva ku kiro kugeza ku biro 5, kandi tubonye yuko dukwiriye gukoresha amoko 2 y'imbuto ku meza yacu. Burya gukoresha amoko menshi, uruvangitiranye rw'amoko y'imbuto nanone ntabwo biba ari byiza cyane, kuko nabyo bishobora kugura igifu igihe cyo kugira cyo kugugura. Ariko iyo zitarenze amoko 2 y'imbuto biba byiza, kuko tuba tworohereje igifu cyacu. Ubwo ndumva iki cyumvikanye. Ibizakomeza kugorana, dutanga nimero zacu, muzajya muduhamagara, turushaho kujya inama no kuganira no gusobanurirana kugira ngo ibintu birusheho gusobanuka. Ikindi, buriya twabonye ko imbuto mu kamaro kazo zijya zigira akamaro gatandukanye, uburyo zita ku mubiri dutunze. Hari nk'ipapayi, ushobora kurya ipapayi kugira ngo wigirire igifu cyiza. Ikindi, ipapayi nyuma yo gufasha igifu rifasha n'amara. Ikindi kintu ushobora gukoresha nk'umuzabibu. Imizabibu burya ni imbuto zishobora kudufasha kwitungira umutima mwiza, kuko zirinda icyo bita tension arterielle cyangwa se hypertension cyangwa se hypotension, kugira umuvuduko w'amaraso. Ngo kurya imizabibu, ngo ukwiriye kurya imbuto nanone wamaze kumenya icyo ziri bumarire umubiri wawe. Bivuze ngo mu mbuto harimo intungamubiri zishobora kugira akamaro zimarira umubiri wacu, ariko mu buryo butandukanye. Hari imbuto zigira icyo zimarira impyiko, hari imbuto zigira icyo zimarira
igifu hari imbuto zigira icyo zimarira umwijima, hari imbuto zigira icyo zimarira urwagashya, umutima se. Nuvuga ngo ukoresha imbuto wamaze kumenya akamaro kazo n'ubukene urugingo cyangwa se umubiri wawe ufitiye za mbuto. Nuvuga ngo noneho ikindi, amoko y'ibyo kurya bagerageje kuyacamo ibice bitandukanye, ariko bavuze ibikomeza igifu cyangwa se plante producteur de l'estomac. Nuvuga ngo ni ibyo kurya bibasha gutuma igifu gikomera. Ikindi bavuze plante cicatrisante. Nuvuga ngo ni ibyo kurya nabyo bibasha gutuma igifu kiyengamo ururenda. Ikindi bavuze plante tonifiante de l'estomac. Nuvuga ngo ibyo kurya bibasha gutuma igifu kiyegeranya cyangwa se kibasha kwenga neza ibyo kurya tuba twariye. Nuvuga ngo ibyo byo kurya byose rero dukwiriye kumenya amoko yabyo. Niba uri ibyo kurya cyangwa se uri imbuto cyangwa se ugize ikintu icyo ari cyo cyose ukoresha ushaka gushyira mu gifu cyawe kugira ngo witungire ubuzima, ukwiye kumenya ati se ibi byo kurya habonekamo izihe ntungamubiri. Mu by'ukuri nukurikiza izo nama, nubasha kumenya ati igifu cyanjye gikora muri ubu buryo, hari ibigikomeza, hari bituma kigira imbaraga mo imbere kugira ngo habonekemo rwa rurenda, icyo bita za mikisi, gutyo igifu gikomere mo imbere. Hari bituma kibasha kwikwega neza, kikabasha kwegerana no kwikwegura kugira ngo kibashe kwenga neza ibyo kurya biba byakigiyemo. Nuvuga ngo ikindi dukwiriye kumenya nanone, igihe twabashije kugwa mu mutego wo kuba twakwangiza igifu cyacu, uburyo dukwiriye kwitwara, kuko ntabwo ubundi dukwiriye kubikora, ntabwo biriya byo dukwiriye kubyitega, ariko biramutse byabaye dukwiriye kuba nabyo twabyitegura. Igihe wumva wariye ukageza aho wumva n'imisonga ishatse gutera, burya uba ukwiye gufata nk'amazi ashyushye ugashyira mu kantu ukarambika, ukaryama ugasa nkaho uryamye, warangiza ukarambika ku nda ugasa nkaho uryamye wubitse umugongo, uryamishije umugongo, inda ukayishyira hejuru, rya cupa washyizemo amazi cyangwa se ya plastique washyizemo amazi ashyushye ugasa nkaho ushyize ku nda yawe. Biriya nabyo biragenda bikagabanya ya misonga. Nkuko twabibonye kiriya kindi tubasha gukora ni igihe tubasha gufataga tugasa nkaho dukuba ku nda kugira ngo tworohereze imitsi y'igifu ibasha kongera kubona uko yatembereza amaraso, noneho kiriya gifu kibasha kubona ubwisanzure bwo kongera kwenga ibikigize. Mu by'ukuri rero gutunga igifu cyiza, igifu kizima kizira indwara birashoboka turamutse dukurikije amategeko y'imirire agenga ubuzima. Igifu ni inzira imwe mu bishobora gutuma intungamubiri zigera mu mubiri wacu zimeze neza kandi zuzuye, igihe turamutse dutunze igifu cyiza. Ikindi, igihe turamutse twubahirije amategeko y'imirire, nta kabuza tuzagira. Urashaka kugabanya ubunini ukoresheje uburyo bwiza butagira ingaruka? Urashaka se kubaho utagira indwara zikwataka iteka ugahorana ubuzima buzira umuze? Wari uzi se ko hari ibimera Imana yashyize ku isi ngo byunganire mu kukuvura indwara waba ufite? Sobanukirwa ibijyanye n'imirire myiza, massage na reflexology, maze n'izo waba urwaye urebe ngo zirahunga ziruka. Gana ikigo Rengera Ubuzima wivurisha ibimera, ni ku Kinamba cya mbere uturutse Nyabugogo mu nyubako yo kwa Ganderari iruhande rwa station Kobile. Ku bindi bisobanuro waduhamagara kuri 0783 15 32 58 cyangwa se 0788 39 Amagara araseseka ntayorwa, kandi kwirinda biruta kwivuza. Ingingo rumwe rupfuye ruhereza urundi gupfa. Ngo twabibonye rero, ubu twize ibishobora kwangiza igifu. Uyu munsi twize uburyo tubasha kwitungira igifu. Ejo noneho tuziga kuvura igifu igihe kiramutse kigize gite kirwaye. Mujye mukora subscribe kugira ngo ibiganiro byacu tubagezaho bijye bibageraho uko bikurikirana. Ejo tuziga ibimera bimwe na bimwe bitandukanye bibasha gutuma twagira igifu cyiza. Igihe cyarwaye, igihe cyagize ikibazo, niki twagikorera, twakivura dute? Ejo ndabararitse muzabe muri hafi, tuzaganira birambuye, twige uburyo twakwitungira igifu cyiza. Ikindi twige uburyo twavura igifu ku bamaze kukirwara. Nta kabuza tuzagira ubuzima bwiza, kandi roho nziza ikwiye gutura mu mubiri mwiza. Bivuze ngo igihe igifu cyarwaye uzahangayika, roho yawe izabira ahandi, ntabwo izabasha gukorera Imana. Ni byiza ko tugira roho ituje kugira ngo n'Imana ibashe kubona intekerezo zacu. Rero ikiganiro ni Rengera Ubuzima.
mu by'ukuri turabararitse mujye mugikurikirana. Ni ikiganiro cyiza kandi kizatugirira akamaro. Muramutse mufite ibibazo mwatugana hariya ku ivuriro Rengera Ubuzima, abari hanze, bari muri Amerika, abari mu Burayi, abari Australia, ku isi yose abadukurikiranye bari ahantu hatandukanye, mubasha guhamagara kuri za nimero zacu 0778380839 cyangwa se 07833671 cyangwa se 674 cyangwa ugahamagara Airtel 0737 ugakora 7 inshuro 6 ugasoza n'8. Mu by'ukuri tuzafatanya kandi tuzitungira amagara meza. Hari imbuto nyinshi tuzajya tubarangire, yaba bari hanze cyane cyane abantu bari muri Amerika, abantu bari muri biriya bihugu by'Abarabu. Mujye murushaho kuduhamagara, tugirana ibiganiro, tuzafatanya kandi tuzatunga amagara meza abasha gutuma turushaho no kunonosora iby'Imana ku basenga ndetse no ku badasenga. Burya buri wese akeneye ubuzima bwiza, gusa twese hamwe icyo nabararikira ni ukurushaho gukurikirana ikiganiro Rengera Ubuzima wivurisha ibimera. Mwagezwagaho nanjye amazina y'Ingerugamba Jama David, ukorera mu ivuriro Rengera Ubuzima wivurisha ibimera. Imana ibagirire neza, murakoze cyane. Urashaka kugabanya ubunini ukoresheje uburyo bwiza butagira ingaruka? Urashaka se kubaho utagira indwara zikwataka iteka ugahorana ubuzima buzira umuze? Wari uzi se ko hari ibimera Imana yashyize ku isi ngo byunganire mu kukuvura indwara waba ufite? Sobanukirwa ibijyanye n'imirire myiza, massage na reflexology, maze n'izo waba urwaye urebe ngo zirahunga ziruka. Gana ikigo Rengera Ubuzima wivurisha ibimera, ni ku Kinamba cya mbere uturutse Nyabugogo mu nyubako yo kwa Ganderari iruhande rwa station Kobile. Ku bindi bisobanuro waduhamagara kuri 0783363258 cyangwa se 0788390839. Amagara araseseka ntayorwa kandi kwirinda biruta kwivuza.